Hello guys, ngiye kubereka uburyo ushobora gukoresha Trading View app muri telefone bitagusabye kuba wakoresha mashini. Ni ukuvuga ngo abatrader benshi bakiri gutangira bakunda guhura n'ikibazo cy'imbogamizi cyo kubona ibikoresho nka mashini cyangwa se amafurati yo gukoreraho trade, ariko ndagira ngo mubwire yuko niba wari ufite icyo kibazo wikiri impungenge, telefone yawe birashoboka cyane ko wayikoreraho analyse, kandi analyse zawe zikaba zisa neza n'iz'umuntu wakoreye kuri mashini. So rero ngiye kuba nakwereka app ishobora kugufasha mu gihe ushaka gutangira gukora forex trading ariko udafite mashini cyangwa se udafite izo flat screen nini. Ni ukuvuga ngo urajya muri Play Store yawe ushake app yitwa Trading View app. Already njye namaze kugera muri Play Store, ngiye kuba nashaka iyo app nyibereke hanyuma muyesitaremo ubundi dukomeze tugendane. Ndajya muri Play Store n'ubundi nkore search indagiza nandikemo Trading View. Kuvuga ngiye gushyiramo Trading View. Ni ukuvuga mu Trading View n'ubundi muri kubona yuko iyi seza ntaramara no kuyandika. Dore ngiyi ni ukuvuga ngo urahita ukanda kuri iryo jambo Trading View hanyuma uyishake. Numara kuyishaka urabona ko ngiye bari kumbwira ngo ni updating, ngiye kuba naya updating ni iyi ngiyi. Iyingiyi ngiye bambwiye kuyapudetinga kuko nsanzwe nyifitemo, ngiye kuyapudetinga wowe urayishyira muri fone yawe uyinsitaremo hanyuma ukurikire ibyo ngiye kukwereka dukomeze tugendane. Nibutsa yuko iyi app ni ubuntu, iri free, nta kintu na kimwe bashobora kukwishyuza, ibintu byose ubikoreraho ku buntu paka nta kintu na kimwe bakwishyuza. Kuvuga ngo nuba ugikora open uragera kuri page imeze uku nguku. Aya ni ama currency pair, aya ngaya yose ni ama currency pair ariho, ushobora no kongeramo ayandi ariko utararenga ahangaha utaragira n'ikindi kintu na kimwe ukora, fasha ubanze ushyiremo email yawe. Email ni ikintu cy'ingenzi cyane muri iyi app kubera yuko igufasha kuba wakora analyse hanyuma waba uvuye kuri chat igihe cyose wize gusubiriraho ugasanga za analyse zawe zikiri muri chat. Niyo mpamvu rero icyo kintu ahantu tugomba kuhava ari uko tubanje kugikora. Ikintu cya mbere cy'ingenzi cyane ugomba guhita ukora shyiramo email yawe. Ngiye kukwereka uburyo ushyiramo email hanyuma uyishyiremo dukomeze. Urakanda hano kuri utu turongo dutatu turi hano uradukandaho, rekano kandeho. Ni ukuvuga ngo urabona nkimara kudukandaho bahise baduha aho tugomba gushyira email yacu. So njye rero kubera yuko email nsanzwe nyifitemo nindamuka nkanze hano kuri Google, ni ukuvuga ngo nimakanda ndahita ninjira muri chat yanjye, muri chati yanjye kubera yuko imeri yanjye ntabwo nigeze nyisibamo n'ubundi iracyarimo. Wowe rero ukimara kugera ahangaha urahakanda muri hano yahanditse Google baguhaye aho ushyiramo imeri yawe uyishyiremo. Numara kuyishyiramo bimeze, numara kwemeza urahita ugera kuri paje nk'iyi ngiyi nanjye ngezeho nemeje. So murabona yuko misengera kuri iyi paji imeze uku nguku. Wowe kubera yuko ari ubwa mbere uraba ushyizemo email yawe ushobora gusanga izi peya uri kubona hano ntazo ufiteho, bitewe n'uko nyine ari ubwa mbere ushobora kuza gusanga izi peya ntazo ufiteho. Ariko dowari we ntugire ikibazo, ngiye kukwereka uburyo uhita ubikora ugashyiramo amapeya yose wifuza nk'uko nanjye ubona. Aya ni amalisi, iyi ni lisite y'amapeya nanariza nashyizemo hano.
mbere yuko mfungura chat ngiye kubibanza nkwiye kuba ushobora kongeramo pair n'uburyo ushobora kuyisibamo mu gihe utayishaka. So ngaha ngiye kukwiye ku buryo urahita ushyiramo pair wenda ushaka, urahita uza kandi kuri kano kamenyetso ko guteranya, numara kugakandaho arahita haza search, haza na keyboard muri phone yawe cyangwa se niyitaza wowe urahita ukandamo hano muri search ahangaha, hanyuma haza keyboard ube washyiramo wenda pair ushaka. Urugero wenda reka nshyiremo LUSD, urabona yuko LUSD iraje. Urabona yuko LUSD zihise ari nyinshi, ariko njyewe n'ubundi nsanzwe nyifitemo, dore ngiyi ahangaha iravivuye nsanzwe nyifitemo. Ushyiremo iyi ya mbere cyangwa se iyi ya kabiri biraterwa n'iyo wowe ushaka, cyangwa se ushyiremo iyi ngiyi, urashyiramo iya mbere, iya kabiri cyangwa se iya gatatu, bitewe byose n'ubundi biba ari kimwe, ariko iyo nakuri komandinga cyane ni iyi ngiyi ya gatatu, iyi ngiyi akaba ariyo uza guhita ushyiramo. So twakomeje kuvuga ngo njyewe nsanzwe nyifitemo, kugira ngo uyishyiremo uraza kuyikandaho, uhita ukanda wenda kuri iriya ya gatatu wakande, kuva numara kuyikandaho reka nikande turebe. Numara kuyikandaho urahita ugera ahantu urahita haza tempo imeze uku nguku, iyi tempo rero urahita ukanda kuri kano kantu kari hano hasi akangaka, hanyuma numara kugakandaho official uraba ugiye muri chat yawe. Utu tuntu izi publicity zizamo nizo kwamamaza uhita ukanda ahangaha kugakubo ukazikuramo zigahita zivamo, ngira ngo murabibonye uburyo ushobora gushyiramo pair runaka, ni hariya uyishakira wamara kuyibona ukayikandaho, hanyuma ukayikandaho mpaka ugeze hano muri chat. So reka nsubire inyuma gatoya, hariya nakwerekaga uburyo uri bwongeremo amapeya nkoresheje urugero rwa peya imwe. Wowe niba ushaka gushyiramo amapeya menshi ni kuriya uri bubigenze. Noneho mu gihe harimo amapeya menshi ushaka kuyasiba wenda harimo imwe udashaka, icyo gihe uraza ugakanda wenda nk'urugero hano, urugero wenda hano kuri Yellow Japan ushaka kuyikura muri lisite z'amapeya wanariza, uyikandaho ugafatiraho, wamara gufatiraho ugascrollinga hasi, ariko njye nuko fone nayitambitse kugira ngo video ize kubigaragara neza, ni kuvuga ngo niyo utascrollinga fone ihagaze iyi remove uhita uyibona, ni kuvuga ngo iyo ukanze ugafatiraho bahita baguha uhita ureba hasi handitse remove, mu gihe hari pay udashaka ukaba wayiremovinga ukayikuramo ukanze aho ngaho cyangwa murabibona. So ibyo ngibyo ngira ngo birumvikane. So ikintu noneho ngiye kubereka ni uburyo noneho tugeze muri chat official ushobora guhita ushyiramo imirongo, ndetse iyo mirongo ukayita amazina ku buryo isaha n'isaha uciyemo ushaka wenda uciyemo wenda ari nka demand, ushobora guhita uvuga ati uyu murongo ni demand, bikagumamo gutyo nk'uko mubona nyine abakora analyst baba bafite imirongo bakanayita amazina. So nibyo rero ngiye guhita mwereka ubu ngubu. Fata urugero wenda mfungura iriya AutoCAD, urababwire yuko iyo uyifunguye uhita ugera muri ino tempo imeze uku nguku, uhita ukanda hasi rero kuri kano kantu
akangaka kugira ngo winjire muri chat neza niko ukandaho reka tugakandeho murabona yuko rero duhise tugera muri chat ahangaha tuhise tugera muri chat gusa muri kubona yuko chat yanjye iri mu minota 15 minota 15 dore aho birebeye ni hano ahangaha bahise banyereka yuko iyi chat yanjye iri mu minota 15 so reka rero aba ari nacyo mitameraho mu gihe wenda ushaka yuko mu gihe ushaka guhindura time frame wenda ukava muri iyi minota 15 ukajya mu masaha ane cyangwa se mu isaha imwe cyangwa se mu minota 5 cyangwa se mu munota umwe n'ubundi uhita ukanda hano nkweretse ahangaha ahangaha biri kutwereka ko turi muri time frame y'iminota 15 none ugiye kwakanda nshyiremo time frame y'amasaha ane kama kandi urabona yuko uyu mukara nyine iyi minota 15 uri mu kantu k'umukara iragaragaza yuko ari na time frame ubungubu iriya chat irimo so kugira ngo mpindure time frame yanjye rero ndascrollinga gana hasi ndebe muri hano ni angaha ni muri time frame ngani muri time frame y'umunota umwe, ibiri, itatu, itanu, icumi, cumi n'itanu hanyuma ndamutse nambitse hirya nanone murabona yuko bikomeza kuri 30 n'iminota 45 so ndakomeza scrolling hasi nanone ngere muri hours murabona yuko ahangaha mfite ahangaha mpise mbona hours isaha imwe amasaha abiri amasaha atatu amasaha ane kandi ndashaka ko chat yanjye nyishyira mu masaha ane so ndahita nkanda kuri 4 hour nimara gukora kuri 4 hour murabona yuko misengera muri time frame y'amasaha ane ibi ngibi aha hasi bihita byiyandikaho ndetse na hano hejuru naho bikiyandikaho ko ari 4 hour kimwe na hano ubwo iyo ushaka kuva nanone muri time frame y'amasaha ane ugaruka wenda muri time frame y'isaha imwe nanone urongera ugakanda ahangaha kuri 4 hour kanda hano kuri 4 hour iyo ushaka kuyivamo ugaruka mu ntoya cyangwa se mu yisumbuyeho ndahakanda nongere wenda ngaruke muri time frame y'isaha imwe ni urugero ndi kubereka mbinyuramo vuba vuba kugira ngo video itaza gutinda ninka ndara kuri 1 hour ubwo ndaba ngiye muri time frame y'isaha imwe so nuko nguko rero umuntu akoresha trading view ahinduranya ama time frame so noneho ahangaha iyi ni time frame y'isaha imwe ngiyemo reka noneho ibitubiveho ahubwo mbereke uburyo noneho ushobora kuba washyiramo umurongo uwo ari wo wose hanyuma wamara kuwushyiramo ukaba wawita izina noneho igihe cyose ukeneye ugahita uwushyiramo ukaza ufite nka rya zina so ahangaha rero ukuntu tubikora iyo ugiye gushyiramo imirongo uraza ugakanda kuri kano gakaramu kari hano akangaka niko dushyiriramo imirongo reka nakandeho turebe so murabona hahise nk'akanzu hahita haza tebo imeze uku nguku nk'uko muri kubibona hahise haza tebo imeze uku nguku noneho iyi tebo rero njye ngiye gusikoroninga hasi manure hasi ndebe umurongo wenda nshaka ariko mbere y'uko magera muri kubona yuko wenda scrollinze hasi ngiye gushyiramo umurongo baheraho urugero mbereke uburyo ushobora gushyiramo umurongo ukawandika izina kamaze mbereke ya mirongo igaragaza iyi ngiyi ni ya mirongo igaragaza short position na long position iyi ngiyi nugeramo wenda wakoze analyse ushaka gushyiraho nyine biriya bigaragaza
target yawe na stop loss ira mirongo ibigaragaza niyo yingiye yingiye ubunguyu ubushyiramo wenda mushyiraho wenda iyi short position iba ijya hasi long position ijya hejuru reka nshyireho wenda short position kugira ngo mberekere mubashe kubibona tuvuge mwinjira hano isoko igeze ukaba watagetinze hasi stop loss yawe ukayishyira ahangaha ni iriya mirongo niko bayita kuvuga ngo nuba ushaka ni hariya uzawukura reka musibe rero twikomereze kare kanyuzemo ngiye gushaka umurongo nshyiramo hanyuma mwite izina mbereke uburyo bawita izina n'uburyo ushobora kububona nanone bitagusabye kujya mu bintu byinshi reka nkoreshe reka mbaho urugero wenda rwiyereka itango kambayire urugero kuri no rectangle abenshi bakunda no kuyikoresha wenda tuvuge wenda ko iyi ngiyi ari demand ni urugero iyi ngiyi urugero nanze tuvuge ko wenda iyi ngiyi ari demand ariko nk'uko mubibona umurongo wanjye mushyizemo ariko mu by'ukuri nta jambo ririmo rigaragaza ko ari demand ariko ndashaka kurishyiramo so kurishyiramo rero ni gute icyo gihe umurongo wawe uzongera ubukandeho gutya umere uko nguko numara kumera uko nguko hariya hejuru hazahita haza utuntu tumeze uko nguko kugira ngo muri kutubona nitumara kuza uhite ukanda kuri tuno tudomo dutatu ngoto utuntu tugiye kuwita izina numara kudukandaho hazaza agatembo kameze uku nguku umanuke hasi urebe hano handitse setting ahangaha hanyuma uhakande katuba kandi turebe so murabona yuko turahakanze hahita haza ibingibi okay noneho ibingibi wibyitaho banza urebe hano kuri aya magambo aya aya magambo rero tugiye gushyira kuri text tugiye gushyira kuri ahangaha ndetse text niho tugiye gukanda ahangaha tugiye kuhakanda kamakande nabona yuko bahise baduha agatamburo ko kwandikamo ariko nanone baduha kara ahangaha ni ukuvuga ngo iyi kara baduha y'umukara nituramuka twanditse ni ukuvuga ngo mu murongo wacu twaciye amagambo araba asa umukara niba ushaka yuko amagambo yawe araba asa umukara urarekeramo kara irimo ariko niba ushaka kuyihindura urahita ukanda hariya muri black kureka amakande urabona yuko baduhaye amabara menshi tugiye guhitamo uko ijambo ryacu dushaka koreza kuba risa kuvuga ngo wenda urugero reka nshyiremo umuhondo nshyizemo umuhondo noneho ngiye kwandika ndahita nza muri no tabulo nyikandemo nahite bama keyboard nandikemo wenda urugero demand kuko ni demand twabonye hariya demand urugero demand zone so murabona yuko nanditsemo demand zone hanyuma numara kubyandikamo hita usikororinga hasi nanone urebe hano handitse inside nusanga hatanditsemo inside uhite ukandamo urasanga ubwo urahita ushyira kuri inside numara gushyiramo inside urongera urebe hano hirya nanone ahangaha handitsemo center nubona hatanditse center urahita ukandamo nanone ushyire kuri center numara kubikora icyo gihe rya jambo ryacu twanditse riraza kujya hagati no hagati mu murongo nurangiza uhita ukanda hano handitse ok dukande ok so murabona yuko umurongo
wacu umaze kugera mu demand yacu demand zone ndetse na kara twahinduye y'umuhondo niyo yagiyemo none ngiye ntago birangiye ngiye kukwereka noneho uburyo uyu murongo ushobora guhita ubisavinga uko bimeze noneho bikazagumamo mpaka ari wowe wongeye gushaka kubyihindurira ni ukuvuga ngo kugira ngo rira jambo rigumemo urongera ugakanda kuri uyu murongo bikamera uko hanyuma ugahita uza kuri aka kantu kabanza akangaka ukagakandaho akangaka reka tugakandeho hanyuma bahita bakubwira ngo save drawing template so ni ukuvuga ngo urahita ukanda kuri kano kajambo ka mbere akangaka niko uhita ukandaho hanyuma numara kugakandaho barahita baguha agatebo nanone kameze uku ugakandemo wandike rya zina rya wa murongo gusa njyewe izina ryayo n'ubundi njye namaze kuryandika ntabwo nshaka kurishyiramo inshuro nyinshi reka nyite wenda irindi zina nyite dinama eshatu ni kwa mwisi noneho nimara kubikora uku nguku mpite nkanda kuri save hano ya urabibona mubonye uko mbikoze ni ukuvuga ngo buriya umurongo wacu turawemeje izina turaryemeje n'ikindi gihe icyo ari cyo cyose tuzawukenera tuzawubona bitadusabye kongera kujya kwandika no kunyura muri zira setting zose kuvuga ngo reka ushake ugakaramu n'ubundi kongera kuwushaka cyareka mbanze musibe kugira ngo muze kubibona neza ndakanda ugakaramu ahangaha mushake scrolling hasi njye kuwushaka rigitangwa ahantu iri iyi ni imirongo yose ikoreshwa mu kwanariza ariko yose ntabwo ariko tuyikenera buri wese agira imirongo akeneramo rekitangu twayibonye ngiyi ndayemeje nikanzeho ngiye noneho kwemeza nanone kandi muri chat aho nshaka kuyishyira tuvuge ko iyi ngiyi ari demand ukandaho ugatambitsa ukamanura hasi cyangwa ukazamura cyangwa ukagabanya ukawujyana nyine bitewe n'uko ubishaka wamara kubigezaho bishaka ukarekura ugakanda hagati muri screen yawe hagahita haza cyangwa reka tuberekere ukuntu kuvuga ngo urabona ko nanone ugarutse nta zina ririmo kandi turashaka ko rya zina kwa sevinze rigomba kuzamo ni ukuvuga ngo urongera ubukande bwo gutya hanyuma uhita ureba ahangaha kuri tuno tuntu tumeze nk'akadirishya hanyuma ukandeho numara gukandaho urabona yuko wa murongo wacu twasevinze dore izina ryawo ni iringiri tugiye kurikandaho dinama eshatu tugiye kubikandaho turebe niba rya zina ryacu riza muri uriya murongo tayari murabona yuko bikoze ni ukuvuga ngo ni kuriya umurongo uwo ari wo wose uzajya ukenera kwandika izina ukanarisevinga ku buryo isaha n'isaha ukeneye wakongera kuwubona ni kuriya uzabikora icyo ngicyo tukivuyeho si ukuvuga yuko bikunda kuri uyu murongo wonyine ni umurongo uwo ari wo wose ushobora kubikora bigakunda ushaka kwandika izina ugasevinga izina hanyuma igihe cyose ubikenereye kongera ukawushyiramo na rya zina ni kuriya bikorwa ikindi kintu ngiye kubereka wenda uyu murongo tuwufite mu isaha imwe reka turebe ko wenda no mu minota 15 wagiyemo ndetse uko guhindura time frame ukanda ahangaha sorry ukanda hano
kanda hano kuri wanawa kugira ngo unabyiruka kuri wanawa iyo ushaka guhindura time frame uvamo iyo wari uri mujya mu yindi reka dushyire mu minota 15 turebe ko uriya murongo wacu ukirimo tayari murabona yuko no mu minota 15 umurongo wacu wagezemo so noneho mu gihe ushaka yuko uyu murongo mu minota ugaragara mu isaha imwe gusa ariko mu minota 15 ntugaragare turabigenze ute twita tuwukandaho gutya aha turi mu minota 15 ntabwo dushaka yuko uhagaragara turashaka yuko ukomeza kugaragara mu masaha gusa ariko mu minota 15 ntuhagaragare ndetse no muri time frame z'iminota ntuhagaragare ahubwo ukagaragara muri time frame z'amasaha gusa so reka mbere kubitukandaho uku nguku ugakanda kuri tuno tudomo dutatu nanone ahangaha wamara kuhakanda ugascrollinga hasi hano kuri setting aha hasi handitse setting akaba ari kujya uhitugaruka ahandi twakoreye bya bindi ariko ho uhita uhindura ahandi uhita uhindura ukikandira ahangaha handitse visibility niho uhita ukanda tuvuye kuri tegisiti tugiye hano handitse visibility so reka tukande kuri visibility hanyuma dusikororinge turebe kuvuga ngo aha hose havivuye niho uriya murongo ushobora kugaragara uri kugaragara mu isegonda rimwe one minute one hour muri day uri kugaragara muri week time frame uragaragara muri month uragaragara muri range uragaragara so kureho ntabwo dushaka kubona muri time frame y'iminota 15 icyo gihe ahangaha handitse minute turahakanda kari akantu kavivuye tugakuremo nitumara kugakuramo duhite dukanda hano handitse ok urabona yuko wa murongo wacu muri time frame y'iminota 15 uvuyemo umaze kuvamo noneho reka tujye muri wana wa turebe niba ukirimo kanda ahangaha kuri 15 minuti hanyuma ugahindura ugashyira muri wana wa ugascrolling hasi ugashyira muri wana wa murabona yuko wa murongo wacu uragarutse so ni uko nguko rero ushobora guhidinga umurongo muri time frame imwe ariko mu yindi ukagaragaramo cyangwa se waba ushaka ko time frame zose uri kujyamo ubugaragara ukagenda turatuvi ugatuvivura so ibi ngibi nabyo birarangiye nuko nguko bikorwa reka mbereke noneho uburyo uyu murongo wacu ushobora kuwushyira muri favorite ku buryo isaha n'isaha uwukeneye uri muri chat nk'uko nguko uhita ubibona hafi yawe nk'uko nanjye ahangaha nabigenje nk'uko hano iyi mirongo nayishyize muri favorite nabikora ikaba igaragara iruhande rwanjye isaha n'isaha iyo nyikeneye ndayikoresha tuvuge wenda nk'urugero nshaka guhita nkoresha nk'aka kantu aka ngaka mpita nkakandaho gutya narangiza nkashyiraho nshaka kugashyiraho nkashyiraho nshaka guhagashyira mwemeza nkaba nagenda manura nongera nzamuka manura nongera nzamuka manura nzamuka nakabona hafi yanjye bitanguye so uyu murongo wacu rero twashyize twakoze nka demand ngiye ku cleaninga ngiye kuwusiba hanyuma mbereke uburyo ushobora kuwushyira muri favorite mbereke uburyo ushobora kuwushyira muri favorite hanyuma ukaba wajya ubona imirongo yawe hafi yawe. Thank you.
kuvuga ngo urahita ukanda n'ubundi hano ku gakaramu cyo kureba umurongo ushaka gushyira muri favorite yawe. Nje hariyo nsanga nk'uko mubibonye, ariko ngiye kureba uwo ntashyizemo kugira ngo mbaheremo urwo rugero. Kuvuga ngo ino mirongo yose iriho akanyenyeri ka orange yose iri muri favorite, yose nayishyize muri favorite. Nicyo kikubwira yuko uwo murongo wawe uri muri favorite muri chat, ubugaragara ku buryo iyo ukeneye uhita uwubona nta handi ukanze, ugahita uwushyira muri chat yawe. So itari muri favorite rero aka kanyenyeri ntabwo kaba kariho. Akanyenyeri ntabwo kaba kariho iyo itari muri favorite. So reka wenda nshyiremo uyu murongo kandi uwo nshyiramo kawenda nshyiremo ino Fibonacci. Nshyiremo wenda iyi Fibonacci retracement, nshyire muri favorite ku buryo nikeneye hafi yanjye nahita nyibona, hanyuma wowe ubwo uzareba iyo ukeneye yose uyishyira muri favorite kuko uzaba uzi kubikora. Ni ukuvuga iyo ushaka kuyishyira muri favorite uhita uwukandaho ugafatiraho. Iyo ukanze ugafatiraho urabona ko bahita bakubwira ngo add to favorite, kugira ngo muri kubibona aha ngaha add to favorite. Icyo gihe rero n'ubukanda bugafatiraho uzahita wemeza kanze aha ngaha kuri kano kanyenyeri aka ngaha, azakubwira add to favorite, hanyuma hano hirya hariho aka kanyenyeri noneho niko uzahita ukandaho. Urabona yuko uhise ujyaho akanyenyeri ka orange kagaragaza yuko uwo murongo ugiye muri favorite. Reka dusubire inyuma turebe yuko wagiyemo. So murabona yuko rero umurongo wacu umaze kugera muri ya yindi n'ubundi nsanzwe narashyize muri favorite. Ubu ngubu mukeneye ntabwo na hafi yanjye, reka mukandeho hanyuma murebe. Nzamura murabona yuko uhise uzamo ya Fibonacci retracement yacu yisiza muri chat. Ngiye kubereka uburyo dushobora guhita twongera kuwusiba. Iyo ushaka gusiba umurongo wose washyizemo kanda kuri kano kantu gasiba n'ubundi ugahita ukuramo. Noneho ngiye kubereka uburyo ushobora kuwusiba muri favorite. Turahita dukanda ku gakaramu nk'ibisanzwe aha ngaha, hanyuma tujye kureba wa murongo wacu aho uri. So twamaze kuwubona rero, dore nguyu Fibonacci retracement ngiyi. Ngiye kuwukandaho mukure muri favorite. Nanone ndakandaho mfatireho bahite bambwira ngo remove from favorite, bahite bambwira ngo remove from favorite. Icyo gihe ninkandaho ndaba musibye mukuye muri favorite. Reka rero nkandeho musibemo kuko n'ubundi ntawo nari mfitemo nta n'uwo nashakagamo. Nuko nagira ngo mbereke uburyo ushobora gushyiramo umurongo muri favorite ukaba waza hafi yawe ku buryo ukeneye isaha n'isaha uhita uwubona bitagusabye kujya kuwusacinga ureba bigiye kure. Urabona rero yuko uyisuvamo ubungubu, ntekereza yuko ari ibyo ngibyo. Se hari ikindi nibagiwe ra ndumva nta kindi nibagiwe. Gusa ni ukuvuga ngo ibyo nkweretse bikora ku mirongo yose ushaka gushyiramo myinshi uyishyiramo, iyo ushaka kwandika amazina ku mirongo itandukanye urabikora ukayasevinga kuriya, iyo ushaka
ako iyo mirongo wanditse amazina uyishyira muri favorite ikaza hafi nkuko hano bimeze urabona ko iyi ni imirongo yanjye y'ingenzi mba mfite iyo nyikeneye aha hafi ihita nyibona so nawe rero ni kuriya wayishyiramo haba harimo udashaka ukawusiba ni kuriya bikora so ikindi kintu ngiye kubereka wenda cya nyuma kanifashisha n'ubundi uyu murongo twanditse izina ndetse yuko kugira ngo rya zina rizeho ukandaho gutya ugahita ureba aho hejuru ukahakanda umara kuhakanda ukareba izina wanditseho byaraya yose ni amazina na wise ariko iri ni ryo zina twa wise ukarikandaho ubona yuko uraje so ikintu nshaka rero kukwereka ahangaha ni ukuvuga ngo uyu murongo ushobora kuwugira munini cyangwa se ukawugira mutoya bitewe n'ingano ushaka ariko reka uyu musibe nkoreshe uwundi murongo tutakoresheje kawenda nkoreshe uyu nguyu reka nkoreshe uyu nguyu aba ari wo mberekeraho urwo rugero ngiye kubereka uburyo ushobora kongera umurongo cyangwa se ukawugabanya ni ukuvuga ngo urabona ko uyu murongo wacu ari mutoya wenda turashaka yuko uza ubyibushye ariko reka mbanze mwite izina wenda mwite boss kandaho mwite niyizira ahangaha kuri kano kuri ya pixel kabiri nikandeho nimara kuyikandaho urabona ko bama mirongo ine itandukanye hari uyu nguyu hari n'uyu wa mbere ubanza so njye rero wenda nshaka gushyira kuri uyu wa kane kugira ngo uze ubyibushye urabona yuko umurongo wacu uyisuza ubyibushye ari munini kabisa so noneho rero ushobora kuwukoresha uko nk'uko wenda ari byo bikubereye byiza cyangwa se ukawugabanya cyangwa se ukawongera bitewe n'uko ubishaka unyuze hariya ahangaha wamara kuhakanda ugashyira wenda kuri gatatu cyangwa se rimwe urabona ko gahise kaba gatoya cyane reka nsubize wenda kuri gatatu urabona yuko nabwo uraringaniye ntacyo utwaye so ahangaha rero turahavuye aka ni akandi gasetingi nagira ngo mumenyeho noneho reka tujye noneho kuri kandi ushobora uyu murongo kuba uwushaka atari umurongo urambuye wenda uwushaka ari utudomo uvunaguye icyo gihe nanone uzawukandaho gutya uhita ureba aha hejuru tureba hano hejuru ahangaha muri kano karongo gatambitse mu gihe ushaka uvunaguye cyangwa se ari utudomo kandi kuri kariya karongo uzahita ubona utungutu urabona uri muri line na dashed line ni ukuvuga ngo nukanda hano kuri aka ka kabiri umurongo wawe uzaza uvunaguye uzaza ucagaguye noneho nukanda kuri akangaka nanone ka gatatu uzaza ari utudomo so uzawukoresha nyine uko ushaka bitewe n'uko ukeneye icy'ingenzi ni uko ubonye uko bikora noneho niba ushaka kuwuhindurira ibara uzaza kandi ahangaha kuri kano gakaramu akangaka ugakandeho urabona yuko n'ubundi hariho agakara ko uri mu mukara uhita ugakandaho baguha amabara menshi yuko umurongo wawe ushobora kuza usa nayuko nanze ku cyatsi umurongo wacu uhindura ibara so guys ni uko nguko rero trading view
ikora muri telefone kandi mu byukuri iyi trading view n'ubundi urebye n'ahandi taniye n'iri ayo muri mashini uko byose bikora akazi kamwe kandi gasa. So guys, mwakoze rero gukurikira iyi video, mukore subscribe ndetse na share niba mubona iyi video hari icyo ibafashije, muyigeze no kuyibagenzi banyu. Ciao ciao.